umuziki cyangwa ibyuma nzajya nuko yasaba yaje kazi bitse sikunje nkuru yinjira ngo umuntu uri kukunika reka ngo uko imana kwihangana byanze ndimo ndatekereza ku mwana wanjye azaza ahubwo umbwira tuzatumira abandi tuzatumira iyi famiye nzatumira Karine nzatumira mama we ariko wazatumira musaza wanjye umugore wese urati yatekereza yuko nanze we namuvanye mu wandi kuba agiye kuza bizahindura mfati ngo birakindura iki nuko ari wowe nyine ariko utekereza umukwe umukwe ni ikintu gikomeye mu buzima bw'ahangaha twebwe iwacu reba ukuntu tungana tubonye umukwe yinjiye n'umwana wacu ubona ari ibintu bidasanzwe cyakoze reka mubwire urahinda cyane ku buryo iyo ugera ku isi ugasanga abantu badahinda ubu uri kubyigisha muri universite zose zo muri bino biyaga bigari kandi none usibye no guhinda njyewe ndashya ntashya ntashya ariko nkitegura umukwe wanjye ibya mu gitondo ubu ngubu ubu naryamye zara muri byanze bakora iki usanga abantu bose bari kugenda birukanka bagaruka bikoragaruka na mwanya bajyaho none sugira ngo utazindutse ngo usige ubikoze n'inda wabigukorera hari hanze nta bakozi bahaba nta nubwo kumushaka rwose uri kwigura ahubwo niyo mpamvu abana bahanje none yabo bavuga ngo iwabo bafite akamire n'amakire Nitwebwe tubica gutema. Ugira ngo mugiye mubareka bakakora imirimo bakagenda bakajya ku ishuri bagize icyo bakora. Ugira ngo nibatsinda se ibintu byose ni organization. Niyo mpamvu usanga abana bahana ubuzima bo bagura. Ndumva abana muzabyara nako abana nyine bazavuka bazaba bacira akenge kubihinduza abana tuzabyara mwana wanjye mbabariye ntabwo nyina bishatse kuwukomeretsa reka mwana wanjye reka mubwire ariko umusaku nawe ntabwo azi kuza kumufungurira mwana wanjye reka buriya njyewe bishyire ku mutima cyane iyo mbona rero ko utazabona umuswa nk'uko utazabyara ndashaka kubwira ko nta kibazo mfite si umwuzukuru ushaka uzamubona kandi mwiza cyane umwana we umwuzukuru ubwo se byaba biciye cyakora wenda imana imanutse ikaza ikaguhagarara n'imbere ikavuga ngo umwana wanjye ngaho twita icyo cyaba ari igitangaza n'isi yose yabona reka ngerage kureba papa we niba yarangije gukora si byo yarangije kubyuka nze mubwire nawe aze gufata ibya mu gitondo none se ko ndebye gutyo ubahigeho ntamba akamubuza we ajya gutegurira imyenda ahubwo se tuve no kuri ibyo hari ibiri mwana umuntu ko ajya gufasha hari ibintu bimwe na bimwe nyamara ajya mfasha nk'ibiki nyine aragenda akajya gukora akanzanira amafaranga we si nagukora ni akazi ugira ubwo rero utekereza ko waba waragiye mu mahanga ugatekereza ko noneho naba mfite akazi nta kazi mfite ni ukwirwa mu hano mu rugo nkabyuka ndi gukora upanga byuka ndi koza ibintu nkabyuka ndi guteka njya mu isoko nkora mbese ibintu byose nkabikora nase ko si akazi uzahinduka ryari gute se mwana wanjye nase mama akamubaza ubu ngubu ugiye kureba akazi kandi kose ukora bagiye nko kuguhemba bamuhembaga cyakora wenda mama amafaranga menshi papa wowe ntabwo yayabona yewe nayo duhereza abakozi buriya ni amafaranga makeya cyane rwose none kucyumva yuko atari akazi
nyine ibyo ngibyo ni ibisanzwe ku mugore cyangwa umukobwa abagomba kubyuka gakora isuku agakora agakora pakoza ibintu byose akabikoranya aya mama bigomba kugukoza hanyuma bigomba kugenduka njyewe nicara gutya ngategereza papa wawe ngo naze yose ibintu ngategereza papa wawe ngo naze akorope ngategereza papa wawe ngo naze ateke ibyo byose ni uburinganire mama njyewe rero ndeba hano mbabare utazakwita igishega ikindi cya kane ukaba umugabo uzi n'ikibazo wifitiye si mu nyumvira Nasinduka icyo usigara umwana mu. Kusikisa kandi. Nasubwiye umbwira ko Muhoza yaje wari kubiki. Eh, se nibyo. Hanze kubizi yaraje ashize nka Mr. Nasha. Mr. Nu Muhoza yaraje. Aha, kagira inkuru rero ukuntu ngo Muhoza yaje yarahindutse ngo yabaye umuzungu, umukorogo nyine yamukozeho, ntagakiri wa Muhoza tuzi inshuti yacu. Kunyago. Bisa bikuye kandi. Nyine barabimbwiye barambwa Muhoza arahindutse Muhoza yabaye umunyamerika neza neza n'uruhu rurahinduka b'insobe kunyamba uracyumva amabwire wose nusanga akiri igikuru nk'uko Muhoza ikibazo cyawe umuntu akubwira kimwe ukumva kuba nkubajije uko Muhoza asigaye asabitwaye ikinsubizo ibyo nkubajije kureka kuvuga utugambi nk'igihumbi ubundi kuki wari umusha wabaye mama mushia cyangwa ushaka urangira uratwita bire ku mushia ko umuntu abona kubaza ngo ufite ipansi wa mwanaranye uko byihorere nzajya kumwirebera iwabo ndahazi cyangwa se na nawe ushaka ubundi buryo tubonana ibyo tubireke niyo topic tuyiveho ko wagira ngo uratwite ko mbonye tuzana na gutya ngiye yani imbere kuri sako hano gutyo bahubwo burushe igipara nejo bamurere mu ha ku mana yanjye karine warasirimutse usigaye umenya ko hano bagomba kugabanya agasatsi hejuru bakawurekeraho kongere bakubwire ngo bagukaragire nibyo bari sawa Karine yabaye umusirimu nawe umusirimu ewe sirimu kanisa